Laboratoire za CHUK cyangwa serivisi isuzuma indwara mu bitaro bya kaminuza bya Kigali ifite ubunararibonye bwayihesheje igihembo cya OMS ariryo shami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ubugira kabiri mu myaka mike ishize. Ni nka workshop iba yorganijwe na WHO, ariko icyo gihe hari na sample tujyana, icyo gihe tubaha bakoresha muri controle de qualité. Ibihembo baduhaye niyo certificat twabonye nk'u Rwanda, ikabonwa n'ibitaro nka CHUK. Twegereye bamwe mu bahagarariye serivisi za laboratoire ya CHUK kugira ngo bidufashe gusobanura abagana ibitaro bya Kigali ibihakorerwa n'umwihariko wa serivisi zimwe na zimwe zitangirwa muri laboratoire. Laboratoire ikaba ifite amanite menshi, harimo anatomopathologie, akaba ariyo ishinzwe kureba ibya kanseri. Hakaba harimo departement ya hematologie ishinzwe kureba ibijyanye n'indwara z'amaraso zo mu maraso. Hakaba harimo departement ya biochimie nayo ishinzwe kureba utundi tunyabugingo two mu maraso, departement ya serologie. Hakaba harimo na departement ya microbiologie ishinzwe kureba udukoko dutari dufata abantu. Dufite na departement ya molecular biology na departement ya génétique. Muri make rero laboratoire ya CHUK ni nabo yakira ibizame by'abantu benshi cyane, abantu bose baza batugana. Tukaba dukora amasaha 24 kuri 24. Ni ukuvuga ngo muri laboratoire yacu hakorerwamo umubare mwinshi w'ibizame. Dukoresha ibyuma kabuhariwe ngo bita microscope, tukaba twagerageza kuvuga indwara cyari cyo tutabanje kurebesha amaso gusa mu buryo bugezweho. Ndumva rero nkuko mwabibonye hano dushobora gupima indwara zitandukanye na zira kanseri. Mu bihe byashize hari ukuntu indwara zazaga abanyarwanda bakavuga ngo ni izindi ndwara zisanzwe, ariko ahangaha turica tukavuga niba ari kanseri tukayivuga, niba atari kanseri ni iyihe ndwara. Navuga ngo mvuze nko mu buryo bw'idini navuga ko ari kwebwe tubatiza indwara. CHUK no mu rwego rw'igihugu urugendo tumaze gukora ni runini, kuko iyo urebye nko mu bihugu bituranye nta bihugu byinshi bifite sa service génétique. Hano dutanga ubuvuzi bw'ibanze, dukora ibizame bimwe, ariko génétique iragoye kubera ko ibizame byabyo birahenda cyane. Ni Burayi aho usanga barateye imbere cyane, ntabwo usanga ibitaro bimwe byiharira gukora teste zose za génétique z'ibanze. Mu ngamba dufite rero ni ukuvuga twebwe nko mu Gifaransa hari icyo bita cytogenetics, nibyo dukora, ariko turifuza kuba twakora na analyse za biologie moléculaire za génétique. Ikindi navuga cyiza nanashimira na leta y'u Rwanda nuko teste za génétique zishyurwa. Ni ukuvuga ngo umuntu wese w'umunyarwanda ufite ubwisungane mu buvuzi abasha gukorerwa teste za génétique bitamutwaye amafaranga menshi. Umuganga arasobanura ko ubwoko bwa kanseri ari bwinshi kandi hari izikira n'izidakira. Kanseri ziramoko atandukanye. Kanseri hari kanseri urugingo rwose rw'umubiri, nkuko wabaza umuntu ngo ingingo z'umubiri ni zingahe, ni ingingo nyinshi cyane. Ni ukuvuga ko rero urugingo rwose rw'umubiri rwafatwa na kanseri. Hari kanseri tudafite amazina y'ikinyarwanda, iyo tuvuga ko za carcinome, lymphoma, ariko mu magambo make ni uko urugingo rwose rushobora gufatwa na kanseri y'ubwoko bwose. Akaba ariko noneho dufite ubushobozi dufite tukavuga tuti ni kanseri hari izivurwa zigakira, hari izituma ibyo byose dukoresha microscope mwabonye, ariko hari n'ibindi twita immunohistochemistry, ibyo ke special stains. Ayo ni amagambo tudashobora kubona ikinyarwanda, ariko ibyo byose bishobora kuduha indwara ifite bukanaki. Tukaba twatanga amakuru tukavuga tuti iyi ndwara nubwo twavuze ko ari kanseri ntabwo bigarukiye aho ngaho. Iyi kanseri ishobora kuvurwa n'uyu muti, cyangwa iyi kanseri ishobora gukira, cyangwa ishobora kongerera guha andi makuru ku buryo n'ubundi bushakashatsi buracyakomeje. Hari kanseri uyu munsi tubona zitavurwa, ariko mu minsi iri imbere ishobora kuzavurwa. Ibyo byose rero tubikorera hano. N'ibyo tudafite twitabaza n'izindi laboratoire ziturenze. Ibyo ngibyo dukurikije n'umuvuduko u Rwanda rugezeho, ibyo tuzaba tubikora, ariko ibyinshi nka 90% amakuru afatika kuri kanseri n'izindi ndwara dushobora kuyakorera hano.
Izo unite za laboratwari zuzuzanya mu gufasha muganga kumenya neza uburwayi. Indwara z'uruhererekane abana bavukana zisuzumirwa mu ishami rya genetics. Inyinshi muri zo ntago zikira, ariko kuzimenya ni ngombwa. Genetic ni ishami ry'umuganga rishinzwe kureba indwara z'uruhererekane. Muri izo ndwara z'uruhererekane rero ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore iyo bashakanye babyara abana. Hari igihe rero bashobora kubyara abana bazima, ariko hakaba hari n'igihe haba ikibazo abana bakavuka bafite ibibazo bishobora kuba biterwa n'indwara bakuye ku babyeyi byabo, cyangwa biterwa wenda n'ibyo nyina umubyeyi yafashe atwite. Iyo departement yacu ya genetique rero nibyo dukurikirana. Ese muri make ya genetique yiga ku tunyabugingo tw'abantu. Mu mubiri w'umuntu harimo utunyabugingo twifatizo bita chromosome. Hano ubu muri icyo tubasha gukora muri CHK ni ukureba umubare w'amakromosome umuntu afite. Ngo umuntu usanzwe ubundi agira chromosome 46. Hari igihe rero igihe umugabo n'umugore bagiye kubyara umwana mu isama hashobora kuba nka accident ntibigende neza, umwe muri bo akabaha chromosome zituzuye cyangwa zirengeje umubare. Icyo gihe bikagaragazwa n'indwara zimwe na zimwe abana bavuka bafite, cyangwa inda zigahora zikuramo. Niyo mpamvu nubwo indwara nyinshi za genetique zidakira, ariko akamaro kayo ni ukuvuga ngo bituma ababyeyi nk'iyo babyaye umwana ufite izo ndwara bamenya chance afite zo kugira ngo yongere kubyara umwana ufite icyo kibazo, cyangwa umwana ufite icyo kibazo, cyangwa umwana muzima. Par exemple nk'indwara dukunda kubona mu ndwara za genetique hano muri CHK ni abana bavuka bafite indwara ya trisomie 21. Trisomie 21 ubundi igaragazwa n'ibimenyetso. Ni abana bakunda kuvuka basa kandi ntacyo bapfana, ugasanga abo bana bafite ukuntu bihariye basa mu maso habo, ariko bakavuka bafite n'izindi mu gifaransa navuga malformation tubona n'izo tutabona. Harimo indwara z'umutima, ibibazo byo guhumeka, n'ibibazo bindi nko kudindira mu gukura, bagatinda gukura, hakaba igihe akererwa no mu bwenge. Hari izindi ndwara tubona nko mu gifaransa bita achondroplasie zikunda kugaragara, ugasanga abantu bavukanye ubumuga bwo kuba bagufi cyane. Hari n'izindi ndwara rero zigaragazwa usanga nk'abantu bavuka bafite ibibazo byo guhumeka. Hari n'izindi noneho indwara usanga atari ikibazo cya chromosome, ahubwo ari ikibazo kirengeje chromosome, ari byo bita ADN. Mu kugerekeranyiriza twavuga ubundi umubiri w'umuntu nk'izo za ADN, hari igihe urabona nk'ifashe igitabo cya Bibiliya kigiye gifite ibitabo byinshi. Ubwo ibyo bitabo twabigereranya na chromosome. Noneho muri gitabo ugasanga wenda harimo umutwe, hari ibindi twageranya nk'iyo mitwe ari byo udusegma duto twa chromosome. Hari n'ibindi rero ugenda ureba akajambo ku kandi mu mwinteruro, akaba ari cyo twageranya nka ADN. Hari izindi ndwara rero ziterwa nuko muri izo ADN haba harimo icyo bita mutation, ni ukuvuga ngo wenda ADN harimo nk'ubusembwa. Harimo indwara rero abantu tujya tubona nk'hano, hari izo bita nka maladie du Duchenne, ni indwara ifata imitsi, abana akavuka ari muzima nta kibazo, afite ubwenge buzima, ariko uko agenda akura akagenda ananirwa kugenda, kugeza naho akenshi yageze nko ku myaka nka hagati ya 13 na 18 ananirwa kugenda, akagendera mu kagare. Muri make rero ubu tugenda tubona umubare w'abantu benshi baza kuza gusaba advice muri ibyo bibazo bya genetique. Serivisi ya microbiology birumvikana ni serivisi igamije gusuzuma ibijyanye na mikorobe zitera uburwayi butandukanye. Ahangaha twavuga nka mikorobe zandurira mu buhumekero, hari mikorobe zandurira mu biribwa no mu binyobwa, hari mikorobe
zandura kubera ko umuntu ashobora kuba atambaye nk'inkweto zimurinda nk'inzoka z'ubwoko butandukanye. Iyi serivisi rero ubwo bitewe n'ubwo bwoko bwa mikorobe yakira ibizamini bitandukanye, twakira amaraso, twakira imisarane, twakira inkari, twakira ibindi bizamini bishobora gukurwa mu mubiri w'umuntu nk'ibigamije gusuzuma mugiga cyangwa se meningite, ibigamije gusuzuma igituntu, bishobora kuba igikoroba, bishobora kuba izindi ponction. Ibyo byose rero byakirwa hano muri iyi serivisi. Dukora ku buryo ari umukiriya agomba kuba ari poroteje cyangwa se agiriwe ubwirinzi butuma nta zindi ndwara yakwandurira hano. Ikindi twitaho ni ukurinda environnement dukoreramo kugira ngo abakozi nabo ubwabo babe badashobora kugira ikibazo cyo kwanduzwa cyangwa se gutwara izo mikorobe aho batuye cyangwa se muri community tutuyemo muri rusange. Hamwe no kuzuzanya mu gusesengura no kumenyekanisha indwara zitandukanye bifashishije imashini kabuhariwe zabugenewe n'ubunararibonye bafite, ni nako bakangurira abanyarwanda kwihutira kujya kwa muganga igihe bafite ikibazo. Twakangurira cyane cyane abaduteze amatwi bose by'umwihariko abanyarwanda, nuko hari abantu bari aho ngaho batazi yuko hari icyo bagomba gufashwa. Yakumva ngo ni kanseri, abamubwiye ngo atarwaye kanseri akumva ko ubuzima burangiriye aho ngaho, cyangwa akaba ari aho ngaho yicaye iwe azi afite uburwayi ataramenya ubwo aribwo, akavuga ati nibyo ngibyo, akavuga ngo ni amarozi ni iki byose. Ibyo byose ntabwo tukiri mu kinyejana cyo kuvuga ngo ni amarozi, cyangwa tukaba dufite gushidikanya ku burwayi umuntu afite. Ibyo byose rero nibagane ibitaro. Mu Rwanda rwacu tumaze gutera intambwe ku buryo twabafasha abantu bakava mu gihirahiro cyo kuvuga ngo ibi ni ibiki, kandi n'uwo ibyo bintu byagezeho bakamenya ko ntabwo ari aho birangiriye, haracyari icyizere cyo kubaho kugira ngo dushobore kwagira icyo tumufasha. Agaruka kuri kanseri, Dogiteri Ntakirutimana asanga nubwo hari kanseri zidakira, abaturage batakagombye kumva ko igikuba cyacitse igihe bafashwe na zimwe mu ndwara zimunga umubiri, ahubwo bakihutira kwegera abaganga kugira ngo bafashwe hakiri kare. Ni uruhurirane rw'ibintu byinshi, hari umuryango ukomokaho, hari infection wagize, hari n'ibindi byo bidukikije byose bishobora kuza ari uruhurirane. Ariko noneho nk'uko mubizi, umubiri ibyo byose ni ugomba kubirwanya. Tuzi neza yuko umubiri twava ari yo ntwaro yacu, hari ibyo dushobora tukawukorera kugira ngo uwo mubiri nawo iyo kanseri mbega ninaza isanga umubiri wabyiteguye. Nta munyarwanda cyangwa n'undi wese utwumva utazi ko gukora imyitozo ngororamubiri ibyo ngibyo bishobora kongerera umubiri kwitegura kuba maso. Ntabwo tubiye yuko kurya indyo yuzuye, reka tuvuge kurya imbuto, ibyo byose ni ibintu bishobora kongerera. Ni nk'uko rwose ushobora kuba ufite imodoka ukagenda ushyiramo ka esanse gake gake n'ibindi byose. Ibyo byose rero n'umubiri tubiwukoreye witegura kuba wahangana izo ndwara twavuze harimo na kanseri. Dr Annette Uwineza, inzobere mu bya genetike, ku ruhande rwe aragira inama by'umwihariko ababyeyi ku byo bagomba kwitwararikaho. Ibintu wenda nakunda kuvugaho bishobora gutera umuntu utwite ibibazo, harimo ikibazo cy'uko usanga nk'umudamu hari ibintu abantu bajya bafata imiti navuga nk'imiti ya kinyarwanda iba itarasuzumwe, ariko ugasanga nk'iyo miti ngo nk'ibumba, ugasanga iyo miti igize ingaruka ku mwana. Ni ukuvuga ngo ko imiti iba itarabakorewe ubugenzuzi, ntabwo tuzi niba ariyo ntabwo tuzi ingaruka yagera ku mwana. Niyo mpamvu umugore utwite atagomba gupfa kunywa ibintu byose abonye. Ikindi twavuga ni uko hari n'indwara zindi nka infection umugore atwite ashobora kurwara zikaba zakwangiza ubwonko bw'umwana. Ubundi ibintu byose biba igihe umuntu atwite n'igihe avuka no mu bwana. Ni ukuvuga ngo umugore yatwite hari ibintu usanga bamubuza kwirinda gufata.
bakamubuza kunywa inzoga, bakamubuza kunywa itabi. Hari n'imiti itemewe kuko ishobora kuba yagenda ikangiza ubwonko cyane cyane bw'umwana cyangwa ibindi bice by'umubiri by'umwana atwite. Uretse yuko byagiye bigaragara ko abantu ariko bigikorwaho ubushakashatsi, ariko abantu tukaba tutabyemeza 100%. Ubundi umugore utwite ntabwo ari byiza yuko yababara, ko yahangayika, kuko bishobora kugira ingaruka ku mwana atwite. Muri rusange kwirinda indwara bishingiye ku isuku ni ngombwa kuko kwivuza bihenze kuruta kwirinda indwara. Abaturage iyo bakoze igikorwa cy'ubwirinzi ni intambwe ya mbere ituma izo ndwara, izo mikorobe zidakwirakwira muri community. Ubwirinzi bwa mbere rero nta nubwo busaba amafaranga, ahubwo ni isuku. Isuku aho dutuye, isuku ku mazi tunywa, n'isuku y'ibyo turya. Abaturage rero tubasaba kugira ubwo bwirinzi kugira ngo kuvura mu by'ukuri birahenze, ariko gukumira nta mafaranga bisaba. Hari imyitwarire usanga idakwiye umunyarwanda w'uyu munsi, kurarana n'amatungo, ibyo turabirwanya, na gahunda ya leta irabirwanya. Kwambara inkweto nk'abasirimu, Rwanda ni igihugu gisirimutse, abaturage bamaze kubimenyera. Kunywa amazi atetse, abaturage bamaze kubigira umuco. Ibyo byose ni bimwe mu bishobora gukorwa kugira ngo habeho ubwirinzi bwatuma ubukana bwo kwandura ndetse n'ubukana bwatuma na bamwe mu baturage byabagiraho ingaruka zabaganisha no ku rupfu, ubwo bukana bugabanuka. Turasaba abatugana abakiriya kutugirira icyizere kuko dufite ibikoresho bihagije, dufite abakozi bafite ubumenyi buhagije, dufite n'ibikoresho. Iyi mashini iri aha ngaha ishobora kudufasha kumenya niba umuntu afite infection yo mu maraso cyangwa se afite uburwayi buri mu maraso nyuma y'amasaha 6. Mu gihe mu buryo busanzwe mu bihe bya mbere byashoboraga gufata iminsi 3, bikaba byanarenza n'icyumweru umukiriya cyangwa se umurwayi atari yabona igisubizo. Rimwe na rimwe n'ibisubizo mbere byashoboraga kuboneka umurwayi yararembye cyane. Uyu munsi rero ubushobozi bw'ibitaro, ubushobozi bwa laboratwari buragenda buzamuka ku buryo dushobora gutanga ibisubizo mu gihe gito gishoboka, kandi n'icyo gihe cyo gutanga ibisubizo duhora dukora ku buryo bushobotse bwose kugira ngo kibe gito, umurwayi anyurwe, avurwe hakiri kare. Kandi kuvurwa hakiri kare nabwo ni uburyo bwo gukumira ikwirakwira ry'indwara. Uretse laboratwari, ishami rishinzwe ibifasha abaganga ribonekamo izindi serivisi nka farumasi, sociale, nutrition ndetse na physiotherapy. Tuzabibaganirizaho mu biganiro bitaha.